Isashimwe cyane inshuti bakundwa. Amazina n'ubundi ni Nyakayanza Agustin. Ndashima Imana yuko Imana yatwongeye amahirwe yo kumva ijambo ryayo, kandi ndashimira Imana yuko Imana iduhaye uburyo bwo kuba twiga ijambo ry'Imana nubwo turi mu bihe bikomeye cyane byo kudakura bitewe n'icyorezo cya coronavirus, ariko Imana ni Imana ishyiraho inzira kandi ubutumwa bwiza bukagera ku bantu bose. Ndagira ngo dukomeze twumva ijambo ry'Imana. Ushize twaganiriye ku mutwe w'ijambo uvuga guhitamo inzira nyayo, yega igice cya mbere n'igice cya kabiri. Uyu munsi nanone turagira ngo turebe igice cya gatatu cy'iryo somo, aho dukomeje kureba uburyo dukwiriye guhitamo inzira nyayo abera b'Imana bakwiriye kunyuramo kugira ngo bongere kubana n'Imana iteka ryose. Reka dusenge Imana. Data, mu izina rya Yesu turagushimiye, tuguhaye icyubahiro, tugushimiye kuri Imana yacu, tugushimiye kuri Imana idukunda. Duciye bugufi kugira ngo ukomeze gushyirwa hejuru. Tugiye Mwami kumva ijambo ryawe, fasha ubugingo bwanjye mu gusobanurira ijambo, kandi ufashe amatwi y'abumva kugira ngo nayo ashobore kwakira, kandi twese dufashwe nawe. Imitima yacu ikomeze Mwami Imana yacu kumva ifite ishyaka ryo kukuramya. Ugize neza ko ubidukoreye, mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, amen. Reka dukomeze twumve ijambo ry'Imana nk'uko tuje tubyumva tuganira ku nzira nyayo, inzira abagenzi bajya mu ijuru bakwiriye kunyuramo. Ubushize narabwiye ngo iyo uhagurutse utangiye urugendo ujya aho wumvise, ujya aho wabwiwe kandi ufitiye amatsiko, urakomeza ukayoboza. Ntabwo ugarukira aho kuyoboza ugihaguruka. Igihe cyose uba utaragera iyo ujya, ugenda ufite amatsiko yo gukomeza kuyoboza kugira ngo udateshwa, udatandukira, udata inzira, wenda ugafata izindi nzira ukava mu nzira wayobowe ugihaguruka. Reka noneho dukomeze dusobanure rero iby'iyo nzira. Iyo nzira nta yindi, ni inzira ijya mu ijuru, kandi twabonye yuko iyo nzira twahawe n'Imana yashyizweho ari Yesu Kristo, ariko iyo nzira tukayisobanurirwa n'ijambo ry'Imana ariyo Bibiliya. Nubwo rero abantu banga inzira nyayo bagasoza banyuze mu nzira twabonye isoreza mu kurimbuka, ntabwo aribwo bushake bw'Imana. Imana ishaka yuko abantu bakizwa. Rimwe na rimwe muzahura n'abantu bakubwira ati igihe cye cyo gukizwa ntabwo kiragera. Ukibaza igihe kizagerera. Rimwe na rimwe igihe cyo gupfa kwe kikamugerera atarageza igihe cyo gukizwa. Ubwo noneho akaba asa n'ubwo yuko Imana ari nyabinyoma, kuko wa muntu apfuye adakijijwe. Ariko icyo ni ikinyoma Satani yashyize mu mitima y'abantu. Ijambo ry'Imana ryo rivuga yuko umunsi ku wundi uko bukeye n'uko bwije Imana ishaka ko umuntu akizwa. Iyo umuntu atarakizwa rero, si uko igihe cyo gukizwa kitaragera, si nuko n'upfuye Imana yamuremeye ngo azapfa adakijijwe, ahubwo ni ubugome buba mu mitima y'abantu, bakanga kwemera ukuri ngo banyure mu nzira Imana yashyizemo, noneho baranze bakanyura mu nzira Satani yashyizeho. Mu kugira neza rero kwayo kwinshi n'imbabazi nyinshi cyane Imana ihora itugirira, ihora itwihanganira, ikihanganira abantu kugira ngo batarimbuka, ahubwo bahabwe ubugingo buhoraho. Reka dusome mu rwandiko intumwa Petero yanditse, mu rwandiko rwe rwa kabiri, niho turi busome igice cya gatatu. Turi busome ku murongo waho wa 9. Umurongo waho wa 9 w'icyo gice aravuga ngo Umwami Imana ntitinze isezerano ryayo nk'uko bamwe babitekereza yuko iritinza, ahubwo itwihanganira
idashaka ko hagira n'umwe urimbuka, ahubwo ishaka ko bose bihana. Nguwo umugambi w'Imana. Imana irihangana. Intumwa Petero yandika, arasa naho asubije igitekerezo intumwa Pawulo yigeze kwandikira itorero ry'i Korinto, ahagana muri za 53 na 4, hagati muri iyo myaka. Intumwa Pawulo yandika itorero ry'i Korinto, yarabwiye ngo twese ntabwo tuzasinzira. Iyo myaka ni myinshi cyane, uhereye icyo gihe ukageza uyu munsi, biri hagati y'imyaka 1,100 anyuzeho. Ariko intumwa Pawulo aravuga ngo ntabwo twese tuzasinzira, ngo ahubwo tuzahindurwa mu kanya gato nk'ako guhumbya. Aravuga ngo ubwo impanda y'Imana izavuga, basinzire nibo bazabanza kuyumva, hanyuma natwe abazaba tukiriho duhindurwa. Intumwa Pawulo arimo aravuga yuko we atari mu bazasinzira. Yabonaga yuko umugambi w'agakiza wihutaga kandi itorero ryagombaga kuzamuka vuba. Arangije ahangaha aravuga ngo we ntabwo ari mu bazasinzira. Intumwa Pawulo nuko abibona. Uhereye icyo gihe wenda kugeza ahagana muri 67, muri za 66 hagati aho ngaho, intumwa Petero ajya kwandika urwandiko. Ahari yari yarahuye n'abantu bahuye n'inyigisho za Pawulo bavuga yuko Imana yatinze isezerano. Arangije aravuga ati Imana ntitinze isezerano nk'uko bamwe babitekereza, kuko yari yarabyumvise. Intumwa Petero asobanura impamvu itorero ritarazamuka, impamvu wenda abatarihana batarakurwa ku isi. Aravuga ngo ahubwo Imana irihangana, ishaka yuko abantu bihana kugira ngo hatagira umuntu n'umuribo. Intumwa Petero iracyakomeza kugaragaza yuko hari inzira ihari y'abantu bashobora kwihana. Umwami Yesu nashimwe cyane. Imana irashaka yuko abantu bakizwa. Intumwa Pawulo yandikiye Timoteyo mu rwandiko rwe rwa mbere igice cya 2, iyo usomye umurongo wa 3, haravuga ngo ibyo nibyo byiza byemerwa imbere y'Imana umukiza wacu. Umurongo wa 4 hakavuga ngo ishaka ko abantu bose bakizwa bakamenya ukuri. Abantu bose. Ibi birimo biravuga ngo umuntu wese utarakizwa ari inyuma y'Imana ishaka. Kandi Bibiliya yavuze ngo Imana ishaka ko abantu bose. Niba rero abantu bakizwa atari bose, hari abantu bari inyuma y'umugambi w'Imana ishaka ku muntu. Imana irashaka ko abantu bose bakizwa. Imana ntabwo ishaka yuko hari umuntu urimbuka. N'abagiye bakazarimbuka, abapfuye batihanye, batanyuze muri iyi nzira Imana yashyizeho, siko Imana yabishakaga, ahubwo ni amahitamo y'abantu. Imana Data yohereje umwana we umwe gusa w'ikinege kugira ngo umwizera. Umva intumwa Yohana ukuntu yandika amagambo Yesu avuga. Aya magambo Yesu yavugaga mu gice cya 3 cy'ubutumwa bwanditswe n'intumwa Yohana. Yaganiraga n'umugabo w'umutware wari uhari kandi ari umwigisha w'Abayuda witwaga Nikodemo. Nikodemo barimo baganira, yaje aho ari, yari yaramukurikiranye nk'umutware kandi akaba ari umwigisha amategeko wigishaga Abayuda bagenzi be. Aramwegera aramubwira ati nta muntu ushobora gukora ibintu ujya ukora, nta muntu ushobora kuvuga amagambo ujya uvuga ataravuye ku Mana. Arasa n'umwemeye. Muri benshi bamuhakanyaga, bamurwanyaga kandi bakoraga mu gihe kimwe na Nikodemo. Ariko Nikodemo nk'imfura amwegera mu mwuka wa kidiplomasi, amwegera mu mwuka
mwiza kandi wa kiyobozi. Aramubaza ati umuntu yakora iki kugira ngo aragwe ubwami bw'Imana? Yesu yamusubije yitonze, ariko amubwira abanje kurahira. Aramubwira ngo ni ukuri ndakubwira ukuri yuko umuntu atashobora kubona ubwami bw'Imana ngo azagenda abane n'Imana itura mu ijuru atabanje kuvuka ubwa kabiri. Mu mategeko ya Mose n'ibitabo by'ubuhanuzi, ibyitwa kuvuka ubwa kabiri Nikodemu yajyaga asoma mu bitabo yasomaga n'amategeko n'ubuhanuzi. Ibyo kuvuka ubwa kabiri ntabwo yari yakabyumvisemo. Ibyo byaramugoye mu matwi ye no mu bwenge bwe. Abaza ikibazo avuga ati ese umuntu ungana nanjye yasubira mu nda ya nyina akongera akavuka byashoboka? Ariko Yesu yongera kumubwira ngo umuntu utabyawe n'amazi ntabyarwe n'umwuka ntabwo byashoboka. Abantu benshi cyane iyo binjiye kuri uyu murongo wo kubyarwa n'amazi bihuta cyane bo babona umubatizo. Ariko muri iyi context Yesu yabwiragamo Nikodemu kuvuka abyawe n'amazi, ntabwo yavugaga amazi ya yandi y'abantu bajyamo cyangwa babashyira ku gahanga. Yavugaga inkomoko y'umuntu, kuko umuntu ajya kuba umuntu ariko yarabanje kunyura mu nzira y'amazi. Aranje avuga ati muri iyo nzira ya mbere ubyarwa n'umugabo n'umugore mu bushake bwabo. Inzira ya kabiri rero yo kubyarwa n'umwuka no kubyarwa n'Imana. Kubyarwa n'Imana bivuze kwihana, guhindukira kuva mu byo wari urimo noneho ukagana mu cyerekezo Imana igushyiramo. Iyo bigeze aho noneho ubuvutse ubwa kabiri. Ibyo ngibyo Nikodemu ntabwo yagombaga kubyumva, ariko Yesu yakomerejeho agenda azana amateka y'inyuma avuga ibya Mose n'Abisirayeli n'ubutayu n'inzoka z'ubushabwe, nuko hari inzoka y'umuringa yamanikwaga ku giti, abo ziriye bayireba bagakira. Ahera aho ngaho amubwira yuko n'umwana w'umuntu nawe azamanikwa. Ariko agenda amubwira iby'iyo nzira. Nikodemu asoza yumvise icyo umwami Yesu yashakaga kuvuga. Aho ngaho rero ageze ku murongo wa 16 azana inkuru nziza. Aravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi byatumye itanga umwana wayo kugira ngo umwizera atarimbuka. Inzira yo kurimbuka noneho aha ngaha Yesu ayitunze urutoke, ariko arashaka kugira ngo abari muri iyo nzira abakure muri iyo nzira abashyira mu kindi cyerekezo cy'indi nzira. Aba ngabo barimburwaga no kutamenya, barimburwaga no kutaba batazi indi nzira yabiriho. Aha Yesu aravuga ngo ntabwo Imana ishaka ko aba bantu barimbuka, irashaka yuko bahabwa ubugingo buhoraho. Ubugingo buhoraho inshuti bakundwa ntabwo butoragurwa. Ubugingo buhoraho ntabwo bukurwa mu miryango. Yaba ubugingo buhoraho abantu baburaga, hari abantu bafite amafaranga bakabaye baraburanguye noneho bakajya babucuruza bakabuhereza abandi. Ariko ubugingo buhoraho ni ukwizera inzira Imana yashyizeho, ari we mwana wayo Yesu Kristo. Mwami Yesu nashimwe cyane. Uwo nguwo wenyine niwe waje afite ubutwari bwo kubabarira abantu ibyaha byabo. Yaje yigisha abantu iby'ubwami, yaje ababarira ibyaha by'abantu, yaje yirukana abadayimoni, yaje azura abapfuye, yaje akiza indwara, yaje afite ubutware bwose bw'ubumana bumurimo. Ariko ashaka ko umwizera atarimbuka mu buryo bw'umubiri, abeho neza. Kristo yaje afite intego yo kutujyana mu ijuru. Wenda nubwo haba hari abandi bafite indi ukundi ko bizera yuko bazigumira kuri iyi si, cyangwa bakumva yuko iyo umuntu apfuye biba birangiye, ariko intego yazanye Kristo ni ukongera kuduhuza n'Imana twatandukanye. Umwami Yesu yaravuze ngo ngiye kwa Data, ngiye kubategurira. Wumva intego ye yamuzanye. Aravuga ati ngiye kwa Data, ariko aho ngiye kubategura kuko hari amazu menshi.
nimara gutegura nzagaruka nze mbatware kugira ngo namwe aho ndi muzabeyo. Shuti bakundwa, Kristo adufitiye umugambi mwiza wo kutwicazanya n'Imana twumva. Imana twumva mu matwi, Imana dutekereza mu bitekerezo byacu, ariko Kristo ari mu nzira yo kuzaduhuza nayo kugira ngo tubane nayo noneho imbona nkubone. Umwami wacu Yesu nashimwe. Haleluya. Nitumara kugera hariya hantu Imana Yesu Kristo yifuza kutujyana imbere y'Imana, reka mbabwire, nitugera aho hantu ibintu byose duhura nabyo ahangaha kuri isi ntabwo tuzongera guhura nabyo. Nta joro tuzongera gukenera imbere y'iyo Mana, aho tuzabana na Yesu iteka, nta marira, nta gahinda tuzagira ukundi, nta mibabaro, nta rupfu tuzongera guhura narwo, aho tuzahurira n'abacu bagiye bizeye kandi kumva imitima yacu ikumbuye, kandi turi mu mugambi wo kuramya Imana iteka ryose. Umucyo w'aho hantu uzakuba karindwi umucyo w'izuba tubona kuri iyi si, kandi ntabwo uwo mucyo uzazima, ntabwo tuzakenera itara, nta hantu tuzagenda ntidusitare. Umwami Yesu nashimwe cyane. Ibya kera bizaba birangiye kandi byose bizaba byabaye bishya. Aho hantu tuzajya nta wanduye uzajyamo, nta muntu witwara uko ashoboye uzinjira aho hantu. Ijambo riratubwira ngo nta rindi zina twahawe rero tugomba gukirizwamo uretse izina rimwe, ari ryo zina rya Yesu Kristo. Dore rero ko watangira urwo rugendo, hindukira wihane, ufata ingamba zo kwemera Kristo wabambwe agapfa agahambwa akazuka, umwakire umwemere nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Gira vuba uve muri izo nzira z'ibyaha utandukane nazo burundu. Ikindi, gira ubuzima bwiyeguriye Imana kugira ngo urwo rugendo urutangire neza kandi uzarusoza neza ugereye amahoro. Soma Bibiliya buri munsi ugere aho uyihindura umuvandimwe cyangwa ubuzima bwawe. Komeza wegera Imana mu masengesho, bwira abandi bya Kristo, ntugacogore kuko igihe cyose utabivuze hari undi ukubwira iby'undi. Mu bigeragezo rero hamagara Yesu kuko ari iruhande rwawe, kandi numara kumva aya magambo ukayashyira mu mutima wawe, ntuzemere irindi jwi riza kuyagukuramo. Nucumura garuka ku Mana wihane, kandi vuba, kandi bikore mu izina rya Yesu Kristo. Gerageza gukomera kandi ukomeze guterana na bene data, ubihindura umuco wawe, komeza kumvira Imana. Ikindi, witinya ibiteye ubwoba kuko Kristo ari iruhande rwawe, niwe ntwaro ibinesha. Emera Imana ikuyobore mu bushake bwayo bw'iteka. Inshuti, nukora ibyo bintu nkubwiye, urwo rutonde ukarushyira mu buzima bwawe, urugendo watangiye uzarusoza, kandi nzabana nawe imbere y'Imana iteka ryose. Igitabo cy'ubugingo nikibumburwa izina ryawe uzarisangamo. Niho honyine bandikane ntibongere guhanagura. Icyatuma bahanagura izina ryawe ni icyaha, ariko igihe cyose hatari icyaha izina ryawe rizaguma mu gitabo cy'ubugingo, kandi nitugera n'imbere y'Imana izina ryawe uzarisangamo. Ubwo rero uzaba ubonye amahirwe yuzuye yo kuba umwene gihugu w'igihugu tujyamo, aho muri iyi nzira tunyura nubwo bisa n'ibitoroshye, ariko kandi ni ibintu bishoboka. Nubwo bikomerera benshi, ariko birashoboka kuko bibaho. Yesu Kristo uko yari ari ejo n'uyu munsi niko ari, kandi niko azahora iteka ryose. Mwizere Imana nayo izagushoboza.
kora comment, kora share, ntiwirengagize ibyo bintu kubikora, kora subscribe, urabufatanyije nanjye kwamamaza inkuru nziza y'ubwami. Imana y'umwijuru guhereze umugisha. Tuzakomeza nanone kubagezaho ubutumwa bwiza, nawe igihe uzakora subscribe, inkuru nziza dufatanyije kwamamaza uzajya uzibona bitakugoye. Turagushimiye, Imana iguhereze umugisha kudukurikirana. Data, ndagushimiye kubw'izina ryawe rikomeye cyane kandi kubw'amahirwe duhaye yo kwamamaza ubutumwa bwiza. Uhereze umugisha abumvise, nk'uko ijambo ryawe ribivuga ngo hahirwa abayasoma hagahirwa n'abayumva. Reka twese tugirire umumaro, ariko agere kuri benshi bahindukire bazaraganwe na Kristo iby'ubwami bwawe. Mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu, amen. Imana ibahe umugisha.